Icyo wakwita mega superstar. Uyu ni umukinnyi uhembwa menshi muri sinema y'Ubuhinde, muri Telugu. Aha ngaha ni mu majyepfo y'Ubuhinde. Amazina ye bwite yitwa Ghattamaneni Mahesh Babu. Mwibutse ko niba ari ubwa mbere ugeze kuri ino channel, iyi channel yitwa Rukezo, tukaba tukugezaho amakuru y'abasitari bagiye batandukanye bagiye bakina amafilime, ndetse tukubwira n'amafilime agezweho, ukaba wayashaka cyangwa se ukaba wayareba. Niba wumva uri interested ko twajya tubana, wakora subscribe maze ugafungura inzogera, utazajya ucikwa n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Mahesh Babu yavutse tariki ya 9 Kanama mu mwaka w'1975. Uyu ni umukinnyi wa filime w'Umuhinde, akaba anatunganya amafilime, ikizwi nk'ubuproducer. Uyu mugabo yakunze kugaragara mu bitangazamakuru, cyane cyane muri Telugu, ndetse yaje no kuza ku rutonde rw'ibyamamare 100 bya Forbes mu Buhinde mu mwaka wa 2012 kugeza ubu. Yavuzwe mu bitangazamakuru nka superstar, ndetse yagaragaye muri filimi nyinshi zirenga 25. Uyu mukinnyi ari mu bakinnyi begukanye ibihembo byinshi mu Buhinde, kuko yatwaye ibihembo birenga icyenda ndetse n'andi ma award. Muri byo twakubwiramo nk'ibihembo bitanu bya Filmfare Telugu, ndetse n'ibihembo bine bya CIIMA. Uyu mugabo uretse kuba yatwaye ibihembo byinshi, afite n'inzu itunganya amafilime izwi ku izina rya G Mahesh Babu. Ikindi wamumenyaho, yavukiye ahitwa Madras, ahangaha ni mu ntara ya Tamil Nadu. Akaba afite umugore n'abana babiri. Umugore we yitwa Namrata Shirodkar, bakaba barashakanye mu mwaka wa 2005. Uyu musore avuka mu muryango w'abana batanu, ndetse akaba akomoka ku musaza ukomeye cyane muri sinema ya Telugu, akaba ari umusaza witwa Krishna Mahesh. Uyu musore yatangiye gukina filime afite imyaka 5 gusa. Ahangaha yagaragaye muri filime yitwa Nida, niyo filime ye ya mbere yari akinnye mu mwaka wa 1979. Nyuma yaho yakinnye n'izindi filimi z'abana batoya, ndetse byamufashije gutwara igihembo cya mbere cy'abagabo. Uyu musore yaje gushinga ikigo cyitwa Mahesh Babu Foundation. Iki akaba ari ikigo gifasha abana bafite ibibazo by'umutima bakeneye kubagwa. Reka twigire ku mafilime uyu musore yagiye akina. Mu mafilime yakinnye twakubwiramo nka Kuntukalama, Saleru Nikivaru, Maharaj, Bharat, Spider, Agado, Businessman, Kalejo, Atadu, Arjun, Nan, Nijana, Bobby, Murari, Yuvaraj, Raja Kumarudu, Nida, ndetse n'izindi nyinshi cyane. Ntabwo twazivuga ngo tuzirangize. Mwakoze kudukurikira. Iyi channel yitwa Rukezo, tukugezaho amakuru y'abasitari bagiye batandukanye bagiye bakina amafilime yagiye akundwa. Niba wumva uri interested ko twajya tubana, wakanda sub maze ugakora ku nzogera kugira ngo utazajya ucikwa n'ibiganiro byacu bya buri munsi. Niba nawe warakoze subscribe, uri uw'agaciro kuri twebwe. Mpamagara Ira. Ciao ciao, hasta la vista.